Kutariki ya munani z'ukwezi kwa kane muri 94 kwa gatanu saa munani nibwo ababyeyi banjye bombi bishwe papa na mama. Mama wanjye yari umututsikazi kurikije amoko, papa wanjye yari umuhutu. Iyo urebye bajya kwicwa ntabwo bishwe n'abantu bavuye Gisagara kuko iwacu ni Rubavu. Nibyo minsi yose nishe abana banjye sindi badoze ndi bahuhereye kuko akasakarengane muri leta y'ubumwe n'amahoro. Baje barahora baraducunda nk'amazi koko ngaho tutari muri leta. Hari n'abaturanyi bakobwa bandabarinzi bene nyina bajuriyene. Duturanye turasabana. Uretse icyo cyo kuvuga ngo ngo Juliyene amuhezemo. Nje ubu mubonye namuramutsa nkana mubyira ndi turi gupfa gusa mwana wa mama. Rubanza rwa mugabo nitwe twaruciye. Twaruciye ndiye ko abaturage hari n'abaturage badufasha. Ku mbungenge zo mfite uwo muntu anaze n'ubusa. Ni make ngo ko twanabiciye. Ivuriro Everlife. Nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka n'abahanga pe. Ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kuba ubukombe mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide. Mu ndwara bavura twavugamo kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu, igwingira ry'igitsina, umwijima, impyiko, diyabete, igifu, amara, umutwe, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho kuko bakorana na DHL. Uwacu Juliyene wakoze imirimo itandukanye mu buyobozi bukuru bw'u Rwanda aho yabaye umudepite akaba minisitiri w'umuco na siporo ndetse uyu munsi akaba ashinzwe ubudaheranwa muri minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu MINUBUMWE. Aherutse gutanga ubuhamya avugamo uko yiciwe ababyeyi muri jenoside yakorewe abatutsi. Muri ubwo buhamya yavuze ko se Ndabarinze Faustin wahoze ari burugumesitiri wa komine Mutura nubwo yari umuhutu akaba yaricanywe n'umugore we aho ngo bamuzizaga ko yashakanye n'umututsikazi. Kuvuka byo nta muntu uhitamo wavukira. Nyiravutse ku babyeyi babiri badahuje ikitwa moko y'abahutu n'abatutsi ya yandi twize cyangwa twigishijwe. Jenoside yakorewe abatutsi yabaye mfite imyaka 13. Igitangira yari yarabanjirijwe n'ibintu byinshi nta nubwo nshaka kubitindaho. Ariko ku itariki ya munani z'ukwezi kwa kane muri 94 kuwa gatanu saa munani nibwo ababyeyi banjye bombi bishwe papa na mama. Mama wanjye yari umututsikazi kurikije amoko, papa wanjye yari umuhutu. Iyo urebye bajya kwicwa ntabwo bishwe n'abantu bavuye Gisagara kuko iwacu ni Rubavu. Biragoye ko umuntu yava Gisagara akaza gushakisha akamenya kanaka. Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda aho ibera mbi cyangwa aho yabereye mbi ni uko abantu bishe abo baturanye abo baziranye. Hahandi nyine bavuga ati kwa kanaka abaye abana bane niba hamaze kuboneka batatu ubwo hari babiri bataraboneka mukabashakisha kugeza igihe abishe bababonye. Papa yari umuhutu muri ubwo bwoko ariko yishwe ngo kubera ko yashatse umututsi kazi. Bamwe mu bagize uruhare mu gutegura urupfu cyangwa mu kuzana bishi b'ababyeyi banjye harimo n'abavukana ku ruhande rumwe na papa. Ku itariki ya 7 iwabo wa mama bose bari babishe barangiye. Hanyuma abo dusigaranye bo kwa papa bakavuga ngo nibisha abatutsi bica n'ibyimanyi bitazabaza iyo banyararume bagiye. Bikavugwa n'umuntu mufitanye isano musaza wawe kwa so wanyu inde wo muvukana. Hanyuma ngifite abo tuvukana barumuna banjye nagombaga masenge uvukana na papa yaratwanze aravuga ngo iyo musaza waza kumva impanuro yahawe ntakomeze kwizirika ku mututsi kazi ntabapfuye ntashaka nawe kwishyiraho abo bana ngo ejo atazabazira kandi ubundi nyogosenge ngira ngo abari umuntu ukomeye. Nabunganye barumuna banjye tugira Imana ntitwapfa ntitwicwa turarokoka. Ariko gushobora kwibaza ngo noneho jenoside ihagaritswe ko kwa mama bari bashize abo kwa papa ngira ngo urabyumva neza uko byari bimeze nari kujyahe twari kujyahe. Ku rundi ruhande ariko abo mu muryango witwa Nsabimana de Defense bakunda kwita ntabarifasha bavuga ko uwacu Juliyene mu minsi mike ishize
yafungishije uyu mugabo ntabari ifasha amushinja ko yagize uruhare mu rupfu rw'ababyeyi be nyamara ngo inkiko gacaca zaramugize umwere mushiki wa ntabari ifasha avuga ko ahiwabo wa Uwacu Julienne bari inshuti ndetse ko uyu musaza we yagiye kubaburira ngo baticwe ashimangira ko umuryango we watunguwe no kubona Uwacu Julienne mu myaka yose ishize ubari bwagenda yumvisha abantu ko uyu ntabari ifasha ariwe wamwiciye ababyeyi kandi barishwe n'abasirikare nitwa Nyirakabanza Agnes ngabanduye mu murenge wa Bugeshi akagari ka Kabumba mu mudugudu wa Mweyi akarengane kumuvandimwe wanje nuko igihe cyageze bakamurega mu ngiko gacaca akaza kuburana haje hiperereza aratsinda igihe kigeze yabaga muri Kongo aratahuka yatahutse tariki 6 z'ukwezi kwa mbere muri uyu mwaka anyura mu buryo bwiza anyuze kuri za duwani aratambuka araza agera mu Rwanda kize mu Rwanda baje kumushikira ko aje kwisobanura baramufunga kandi ko yaje tariki 6 niko nyine yinjiye aho muri gereza aho bamufunze bakimutuma zahakeza bandika ko yafunzwe 24 zo kwa mbere kandi ari 6 ubwo nabwo tubigeraho ikibazo kuko bakoze iminsi bibaho barakomeza babaza inyangamugayo bigeze ubwo ubu aba yaraburanye tariki 8 ariko tariki 8 ndi bemeye ko aza kuburana bavuze mu kintu wari de fonti n'abarimba sha bavuze ko ntabwo yaraje yageze ku rubuga kwaraburana twese turabimenya tutereka tuje kumva yuko umuvandimwe araburana ariko ndi babongera babikuraho tuvuga ngo ku karengane rwose mwatubyirira mwatugwanaho mugatukurikiranira ibyacu akarenganurwa kuko ntabwo wakora ikindi muri sigiteri cyangwa se twavuga mbega hari akagari hari kwa sigiteri mbere twaravugaga sigiteri none buno ni ukuvuga imidugudu tukavuga imirenge mu mirenge ibiri ikurikiranye rero ubwo ntabwo yaba yarakoze ikintu ngo habura ababivuga kandi iperereza ryabayeho nyangamugayo zaravuze ziragoka baje mu baturage bose baba bagezemo bari kubaza ubwo yaratsinze pe ariko karenkane bigeze ubwo noneho buno ari kugenda agakoresha abantu barema amanama ngo wishe ndabarinzi yarafashwe kandi ari ukumubeshera kandi atarigeze amukoraho nabo bahatuye bari bamuzi ntabwo bari bayoye yuko bamuyobewe izo nyangamugayo ntabwo zibeshye kandi ntabwo twari tuziranye nazo nubwo twari tuzi uwo ariko izo nyangamugayo ntabwo zari zizi uwo musore ngo zaramubereye ubundi se amakuru wibuka wenda nk'umuvandimwe we mu gihe cya jenoside icyo uzi wenda kuko nubwo uri umuvandimwe uri n'umuturage wari utuye mu ibyo bice aho hantu aho bamushinjaga ni kwande bavuga ko yakoze iki kugira ngo wenda urikurikiye abashe kumva neza uko byagenze aho bamushinjaga ni ku mubyeyi wari witwa Ndabarenzi umugabo wari witwa Ndabarenzi hari ku minisitiri ariko uwo mugabo yanabaga inshuti ya papa natwe twagendagayo twajagayo natwe twagendagayo yari inshuti ye papa yajaga amwohe amutumaho n'umwana ati hunga kuko bakugambanira gushaka kuzakwica ku makuru twabashije kumenya ni uko uwo mugabo cyangwa se uwo muryango n'ababyeyi ba Uwacu Julienne muramuzi yabaye minisitiri w'umuco na siporo yanakoze imirimo itandukanye n'ubu ari imirimo itandukanye ya leta bamushinjaga urupfu rw'uwo mubyeyi we watubwiye ko mwari inshuti no ku muryango buriya wishwe mu gihe cya jenoside mukeka ko uyu munsi byaba bituruka kuki kugira ngo mube mwaba muri kurengana twewe rwose njyewe ntacyo nzi biturukaho uretse uwo mugabo ukomeza guhatiriza akaba atangiye kuja no mu baturage akavuga yuko n'umuryango rwaba ari rwo rwaba rwarishe se
ariko ibyo ashaka kugeraho ntabwo ntabwo tubizi. Ubusanzwe mubanye gute nabo mu muryango wo kwanda barinze barimo nuriya uwacu Julien mubanye gute? Nta kibazo. Nta kibazo mwari mufitanye mbere y'uko umusaza wanyu afatwa. Oya rwose. Nta kibazo kandi dufitanye twari dutuye tubanye neza nta bibazo ngo umusaza wacu ari iyo igihe kigeze araza. Nta kibazo ko tudatungana si nta kibazo twari uretse icyo. Ubu niho dufite ikibazo. Uyu munsi icyo musaba ni iki? Turasaba ko yarenganurwa kuko rwose nta ruhare yagezemo rwo kujya gukora icyaha k'uwo muvandimwe witwa Ntibarenze. Oya pe nta ruhare yari abifitemo. Hari n'abaturanyi bakobwa banda barinzi bene nyina ba Julien duturanye turasabana. Nta kibazo dufitanye. Uretse icyo cyo kuvuga ngo Julien amuhezemo. Wowe mujya muvugana na Julien? Eh? Julien wowe mujya muvugana? Ntimuziranye se? Nta turamubonaga, nge ntawumubonaga. Aho nduye rwose mba mbeshye ndaho mubonaga. Ariko muraziranye? Nge ubu mubonye namuramutsa nka namubwira ndi turi gupfa gusa mwana wa mama. Kuko twese twagwaye agahinda mu pfa ry'uwo musaza. Ntabwo twe twishimiye urupfu rwa nyina wa Julien cyangwa urwa se wa Julien. Kandi bari inshuti za papa. Unagiye ukabaza abahatuye rwose bose bakubwira ko yari inshuti ya papa. Twabashije kuganira n'inyangamugayo za gacaca zaburanishije urubanza rwaregwagamo. Nsabimana Ildefonse bakunda kwita Ntabarifasha bavuga ko bamaze iminsi bashyirwaho igitutu babazwa impamvu bamugize umwere, nyamara barashingiye ku makuru bakuye aho icyaha cyabereye, aho ababajwe bose ngo bemeje ko ababyeyi ba Uwacu Julien bishwe n'abasirikare baturutse muri Zari. Izi nyangamugayo za gacaca zivuga ko zagiye zibazwa inshuro nyinshi ku buryo bose babajijwe byibuza inshuro zigera kuri 7, ndetse umwe muri bo yanafunzwe azira nyine inyandiko igaragaza ko urubanza baburanishije uyu Nsabimana Ildefonse bamugize umwere. Bavuga ko ngo iyi nyandiko bamubwiraga yuko ari impimbano. Nitwa Bujenga Donati, ntuye mu kagari ka Kanyundo, umudugudu wa Mutoro, umurenge wa Mudende. Ikibazo cy'urwo rubanza baduhaye amakuru, ikibazo cyo kwanda barinzi, bavuga ko uwitwa Ntabarifasha ariwe wayoboye igitero kijya kwica kwanda barinzi. Ariko twe twarahagurutse nk'urukiko rwa gacaca tujya gukoresha ayo makuru dushakisha abagomba gutanga ubuhamya bwo kumuhamya ko byabaye, ndetse tuyakoresha no muri urwo rugo. Umuhungu umwe yari uwa mwene nyina wa Ndabarinze niwe waduhaye amakuru, n'umukozi wakoraga aho mu rugo. Baduhakanira ko uwo Ntabarifasha yigeze ko atigeze azana n'abasirikari, ko ari abasirikari baje kwica kwa Ndabarinze, ariko we ko atari ari kumwe nabo. Baraduhakanira. Cyakora ahubwo batubwira ko we yahageze aza kubaburira, ariko ko ataje azanye n'abaje kwica. Ubwo rero dukoresheje ikusanyamakuru dusanga ntabimuhamya. Dusanze ntabimuhamya, tunagumiriza gushakisha amakuru hirya no hino, ariko twabuze abatanga ubuhamya bwo kumuhamya. Ubwo duhita rero tumugira umwere. Urwo rubanza urwo kukamugeza umwere, ariko hari makuru avuga ko ngo yakatiwe imyaka 30 kandi ari mwe mwaburanishije urwo rubanza. Ayo makuru yaje guturuka he? Ntabwo yigeze akatirwa, atari kumukatira kandi nta bimushinja bihari. Twakoze ikusanyamakuru, ntabigeze bamushinja. Twakatiraga uw'ibyaha bihamye, ariko we nta byaha bigeze bimuhama. Icyo cyatumye tumugira umwere. Yo nitwa Nyirinda Yambaje Marisiyana, bantuye umudugudu wa Mutura, kagari ka Kanyundo, umurenge wa Mudende. Urubanza rwa Ntabarifasha twararuciye dukoresheje iperereza, usanga Ntabarifasha nta cyaha kimufata. Ubwo rero twasomeye urubanza rwe mu ruhame, umwere twaruciye rwose ku manwa
uko abandi tubasomera ku manwa ntabwo twarukiye nijoro ntitwarukiye twihisha ubwo rero mu gihe gitambutse tugiye kumva twumve ngo uwo ntabarimfasha ngo baramufashe baramufunga twamuciriye n'ububanza ntabwo twari tunamuzi uko twamuciriye urubanza adahari twari tunemerewe guca urubanza umwe niyo yabura twe twemerewe kuruca niko amahugurwa g'inyangamugabo za gacaca gari gameze ubwo rero tugiye kumva mu minsi ya vuba ngo ribi iri kudushaka turitaba ku murenge tugeze ku murenge baratubaza ati iby'urwo rubanza bimeze gute tubasobanurira ko yabaye umwere kuko nta ngingo yamuhamagaye gutuma bamufata ngo bamufunge yari inshuro ya mbere nuko ntibuka itariki ariko inshuro ndazizi ni irindwi tumaze kwitaba yemwe inshuro ya gatanu n'iya gatandatu ibyo byaduteye agahinda cyane gute uko byaduteye agahinda nk'ubu njye ndi umukecuru ariko mfite abana bagera ngo muri umunani bo nshira inshuro badufataga saa moya ngo tugende tujye gusobanura inshuro ebyiri ya gatanu n'iya gatandatu byaradushegeshe cyane nyamara mushaka mbona turenganura dutangira saa moya twavuye aho ngaho bari kutubariza saa tatu n'iminota z'ijoro turavuga tuti aka karengane tuzagakizwa n'iki ariko se nk'ukuva mu gitondo kugera nimugoroba wabaga ubazwa iki mama wabaga bakubaza iki ayo masaha yose babaga bari kumbaza iby'urwo rubanza rwanda barimfasha bavuga ko urwo rubanza ari impapuro mpimbano kandi twaruciye ku manywa nyaruhanga turusomera mu ruhame kuko twari tubyemerewe akatubwira ngo ya nimushake mwongere murebe ukundi mwabigenza turabigenza gute ko twaciye urubanza ko twarangije barabwira ngo mubigenze gute kundi se uko bashaka kubwira ngo tuhindure inyandiko twe tukubona ko bitanashoboka inyandiko mu muhamya icyaha nibyo bashakaga ubwo rero turavuga tuti ntibishoboka tweho nta kuntu twahindura inyandiko cyangwa tugenze ukuhe ibyo urubanza twararuciye kandi turemera ko twaruciye nk'inyangamugayo mutureke muduhe amahoro ibyo twavuze ni ibyo reka da barongera baragaruka ejo bundi ho byabaye inshuro ya karindwi nari naragiye guca inshuro gushakira abana banje ibyo kurya banzanza yitwa muri mugongo mvuba ari ku telefone ngo banguka ese iki muzane ngo impapuro wasenyeho kera se zande kandi zijyanye n'iki ngo zijyanye ngo nuko ngo nuko turi kugira ngo turebe ngo koma senyahuntu none si ibyo twavuze ko ari ibyo ibindi muri kunjakaho ni ibiki ngo banguka rero ngo banguka ubwo cyokora mva mu murima nzamuka aho imodoka yari iparitse ruguru ndabagenda ndabasuhuza ati niweho hari harimo umuribu umwe waho iwacu ni mudende ariko abandi bo ni abaribu ndabonaga iyo myenda aba yambaye ariko ntabwo nari nzi iyo bakomoka yewe kubera n'ubwoba nta n'ubwo narababajije ngo mbese muri abahe muri iki ubwo numvishe ubwoba nantashe ku mugenzi wanjye bamutambikanye yari umwanditsi wa mbere inanje bagiye kuntambikana kuko ndi umwanditsi wa kabiri nuko ati noneho ngo ugenda uzane impapuro kubwo nanjye batamfunga ndagerageje gushyikira impapuro zabe z'amaresi y'intuza yo kuguriraho umurima cyangwa se yo kugurishirizaho umurima ndabijyana na n'ubwo impapuro ntibari babingarurira binaracyariye none rwose muri abantu b'abanyamakuru mwatanga itangazamakuru igihugu kikaturenganura bakomeze kuba baraducunda ngo uri gucunda amata turarenganye rwose reba iyo minsi yose nishe abana banje sindi badaze ndibahuhereye kuko akasakarengane muri leta y'ubumwe n'amahoro baje barahora baraducunda nk'amazi koko ngaho tutari muri leta nitwa Nzabona Impapiyeri nkaba ntuye mu mudugudu wa Bunyove akagari ka Bihungwe mu murenge wa Mudende urubanza rwa Ntabarimfasha Eridofonsi bakunze kwita Nsabimana urubanza naruciyeho ruca nk'inyangamugayo Eridofonsi aratsinda aba umwere
aba umwere amadosiye turayandika amadosiye garahari gurubanza twaruciriyeho tumaze kurangiza kuzica impapuro twazohereje zije mutubatamwe n'izindi none abigeze nyuma imwino minsi niho baje kudufata mu rugo eribu ubwo nagiye ku murenge wa Mudende nze gusobanura ko urubanza naruciye nuko twarwanzuye ndibishize kangahe barongera abantu maho ndongera nza zana hakuntu zana ku rukiko ku karere hano nabwo ndongera ndasobanura bikurikiye mbese ubwo bamaze kumbaza inshuro zigera muri 7 ubwo nabwo kunyakura nabwo nukunyakura gitunguro ntisi nitegwe sinagize nde nkaza ubwo rugiye kibaza naza kwibaza ndi ko umuntu nari umuciro ubanza nkamugira umwere ubwo akaba ari juhora mu rugendo nkora bagafasha imyanzuro yo kurwanzura ubundi se umugira umwere bari bashingiye kuki kuko mu gihe cy'inkiko gacaca inyangamugabo zashingira ku kusanya amakuru amakuru kugira ngo arimo ufite mwashingiyeho yarameze gute twashingiye ku makuru twakuye mu kagari natwe ubwacu nk'inteko tuje gukoresha iperereza twegera kuri teraki ibikorwa byabereye uwo ntabari mfashe rido fonse ntawurimo ubwo batubwira urupfu rw'umuryango wa Ndabarinzi kuza gupfa kwe kwishwe n'abasirikare baturutse Izari abo basirikare se hari aho baziranye n'uwifunzwe oya ntarubwo banamuse baje byaje guhurira hehe rero niba umuntu yaraciriye urubanza atanahari ntiyo yarahari wenda ngo tuvuge ko yarashyizeho igitutu ntiyaranahari hanyuma aho atahukiye hari amakuru yavuzwe ko ngo yari yakatiwe gufunga imyaka 30 ayo makuru yavuye hehe oya ayo makuru ko nabyumvise twa ubwacu nta makuru tuziho twe twamugize umwere inama dosiye gara ariko twacireho urubanza ntacake muhamu uyu munsi rero mwarabajijwe inshuro zitandukanye mubazwa ku rwo rubanza nabwo twanasobanuye ko ari umwere impapuro zose twasobanuye ko izo nshuro tugera muri 7 zose zinazo zose 7 se ubwa mbere barasobanuraga ntibabyemere mbese twanasobanuye n'abantu batandukanye abagiye umunsi hatutumwe w'umwe ku murenge tukaza bugacaga dutumaho undi turaza tuzi tuzanira ku karere nabo turasobanura baratubwira ngo hari n'abaturutse ku ntara nabo tuza guhura na Bimudende bose ntabwo tutasobanuriye ku icyo kibazo twacanzuye nitwa Ndereye Mungu Philippe nawe uri munyangamugayo za gacaca ndi munyangamugayo za gacaca ba rubanza twararuciye turuca ko ndabari mfasha atsinze tumugira umwere kubera ko twabanje guperereza dusanga yaragiye muri Congo dusanze yaragiye muri Congo ubwo biba ngombwa ko tuje guperereza kwa Ndabarinzi kwa Ndabarinzi tuperereje tubaza umukozi we wo mu nzu witwa Kaniziyo avuga ko Ndabarinzi ntabandi bamwishe ari abasirikari ko bamwicishije imyasi ubwo tubaza n'uwitwa Yohana ari uwa murumuna wa Ndabarinzi umuhungu wa murumuna wa Ndabarinzi navuga ko Ndabarinzi ndaba sevire bamwishe ko yishwe n'abasirikari baturutse muri Zari Tamira ubwo tubaze n'abandi baturage baho ngaho badusobanura uko kwabo ngaho banadusobanuriye hanyuma icyo gihe uwo mwagize umwere ntiyarahari ntabwo tumuzi mwashingiye gusa ku ikusanya amakuru hanyuma se atahutse amakuru yo gutabwa muri yombi kwe ndetse namwe mukajya guhamagazwa iyo byagenze gute ndatuyazi mbese ndaho twamenye n'igihe bamufatiye ntabwo tuzi igihe bamufatiye pe ariko mwagiye kubazwa iby'urwo rubanza ndetse ruciye twumvise badutumyeho ngo tuje gusobanura watubwira wenda babatumyeho icyo abo basaga ni iki ibyo mwasubije ni ibiki kugira ngo wenda umuntu yumve icyo batubazaga batubazaga ukuntu ndabari mfasha twamugize umwere batubajije ukuntu ndabari mfasha twamugize umwere dusobanura ko twakoze iperereza iperereza ritubwira ko uwo ntabari mfasha batigeze kumubonaho
kwari abasirikari bo muri zari bamwishye rubanza rw'umugabo nitwe twaruciye twaruciye ndeko abaturage hari n'abaturage badufasha umugabo bamuregaga ko yagiye kwica kwa Ndabarinzi cyabaye ngombwa ko dufata umwanya gukoresha iperereza twageze hari abaturiye aho ngaho batubwira ko umugabo ko ategeze kuza mu gitero ahubwo ko yaje asa niwe baburira ngo batabica ko rero tugiye umugabo sinamuzi ni ukumva ngo guca ntabwo muzi pe ntibaho hanyuma mumugira umwere mumaze kumugira umwere icyo gihe ngo mwamuburanishe Shatani ahari twamuburanishije adahari kuko mu mategeko byari byemerewe tumugira umwere hejuru yuko ibimenyetso byari bigomba kumushinja ndabyabonetse nawe uri mu babajijwe rero nyuma yuko atahutse agatabwa muri yombi uri mu bagiye kubazwa mwabajijwe icyo mu babajijwe twaye siko tumaze kubazwa inshuro nyinshi ndakeka tumaze kubazwa nk'inshuro zigeze mu nshuro irindwi ese iyo mubazwa kugira ngo wenda umuntu abyumve neza iyo mubazwa ababaza amakuru gusa cyangwa namwe mubazwa nk'abantu mukurikiranwe ishusho y'ukuntu mubazwa ibimeze gute undi bakunze kutubaza cyane kuba ngo uwo mugabo urubanza mwarimu urimo rw'uwo mugabo Nsabimana Ntabarimfasha ko bavuga ko yagiye kwica kwa Ndabarinze ni iby'ukuri urwo rubanza mwaruciye inteko y'abaturage hari n'abayobozi b'indorerezi bari bahari rwose urubanza twaruciye ku manywa turisomera uruhame rw'abaturage nyuma yo kubazwa ubu ngubu hari impungenge mufite wenda z'uko uko mwacira urwo rubanza bishobora kubagiraho ingaruka wenda niba muvuga ko mumaze kubazwa kenshi birashoboka kuko njyewe hari igihe byabaye nitabye bambaza guhera saa sita ate nka saa irindwi ngeze nka saa kumi n'ebyiri ndetse nsa naho nataye n'umutwe bibaye na ngombwa yuko banamfunga ariko ndababwira ndi n'ubwo kumfunga ibyo navuze niba umuntu yaragize umwere yagize umwere ntabwo ari njyewe ahubwo ni ndiyakora iki ko n'abaturage baruciye si njye njyenyine gusa ni uko mu myanzuro nasinyiye ko uwo mugabo nta atagiye kwica kwa Ndabarinze ko ahubwo mu bavagaho ngaho bari bavuze ngo yaje kubaburira hanyuma warafunzwe afunzwe igihe kingana iki nafunzwe ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu uvamo ryari bo navuyemo ku itariki kuvuga ngo nendangije ibyumweru bibiri muri make icyo gihe wari ufunzwe ibyumweru bibiri washinjwaga iki nashinjwa kuvuga ngo ni inyandiko mpimbano nakoze ndababwira ntabwo njye wakoze inyandiko ntabwo nakora inyandiko mpimbano ese nayende nakashe ndayihimba ahubwo ko dosiye twabonaga zavaga muri za serire tujye zitwaga iza serire tubikora ndaburana ndatsinda ndandikwa nyuma yo kurekurwa bwo wumva utuje byararangiye cyangwa wenda uracyafite impungenge bo njyewe impungenge naba ngifite ni uko uwo muntu bambaze agasimuzi kumva ngo uwo muntu arafunzwe ariko ku mpungenge zo mfite uwo muntu anazira ubusa ni make yo kuko twanabiciye umuturage wari uturanye no kwa Ndabarinze Faustin ntiyashatse ko tumugaragaza isura ariko asobanura ko nta musivire wishyuye umuryango ndetse ko Ntabarifasha yumva arengana akaba akwiye kurenganurwa icyo nzi ku rupfu rwa musaza Ndabarinze Ndabarinze yishwe n'abasirikare nta muntu w'umusivire bigakwiye kumwica amakuru se yuko hari uwafunzwe ashinjwa ko yari waramwishe warayumvise uwafunzwe rero Ndabarimfasha ararengana cyane Ndabarimfasha isese biguri yari inshuti y'uwo Ndabarinze nyakwigendera yari inshuti banahanye n'inka n'uwo mwana yanagenderaga hariya cyane ndetse n'icyo gihe gikubangagira hariya isese biguri bajyaga baramuhiga ngo ni ishisho singota iyo bakamuhiga cyane noneho sinzi ko umusaza yaje kubyumva atuma uwo mwana ngo aje mucunga aje kureba uwo musaza ko bari kumuhigira ko bashobora kumwica uwo mwana araza akimanuka asanga abasirikare bagezeyo
bamuzamuye ari kwa mugore we mukuru bamuzamuye kwa mugore mutumwa we ko mugore mutumwa umusatsi yatunze ageza aho rero ubu nibwo bamubaza nibwo yahagiraga asanga bamaze kumwica nuko ubu nta kindi agomba kuvuga rero kuko byari bimaze kurangira nuko umwana kuza arengana atyo. None se nyuma kugira ngo abo muri uriya muryango wenda cyane cyane uwacu Juliene abe yavuga ko yishwe n'uwo wundi kandi yarishwe n'abo basirikare nk'uko bivuga nuko atabizi cyangwa wenda hari indi mpamvu Juliene ko atabizi ukeka ko kubera iki wowe Juliene usibye gusa kurwangana gusa no gushaka gukurikirana n'uwo muhungu naho ndi ibyeke kuvangura muhungu yamwishe ndabyo bimwica. Icyakora mu gusoza iyi nkuru twamenye ko inyandiko y'umwimerere yirangiza urubanza igaragaza ko nta barifasha yagizwe umwere n'inkiko Gacaca yajyanywe mu kigo kibifitiye ububasha kugira ngo ipimwe byemezwe ko yabafite inzozi zo kwihugura mu by'indimi n'ikoranabuhanga mu Bufaransa cyangwa kuminuriza muri Canada. Ubu wazikabya hamwe na Kirabove France kuko babikugiramo kugeza bitunganye. Kirabove France kandi ifasha abifuza gutumiza ibintu bigezweho i Burayi, ikaba n'igisubizo kubifuza kurangura ibicuruzwa byuje ubuziranenge n'abatsindiye amasoko bifuza ibikoresho bizatuma bahacana umucyo. Ku bindi bisobanuro wabakurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresi ubona kuri ekara yawe. Nimufashe dushimire babahanga Relax Life Center. Muri uru rugo nuwazahaye havarinjege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze bazahajwe na amibe, igifu, umwijima, indwara z'ubuhumekero, ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye, indwara z'imitsi n'izindi, bakazibamururaho bakoresheje inyongera mirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress. Bafite hydrotherapy machine yirukana ibinure amaraso agatembera neza ikaringaniza umubyibuho ugaca ukubiri n'indwara zikomeye nka diabetes. Hari kandi detoxification isohora imyanda mu mubiri dore ko burya 30% by'indwara ziterwa n'iyo myanda. Bakagira fitness machine zikangura imice by'umubiri bidakora neza, bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka. Uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center. Telefone ni 0788 30 23 68. Iyi nimero iri no kuri WhatsApp. Relax Life Center, inzahura buzima.